ngiye kumena ibanga. Hepfo kuruzi hafi y'inkombe hari imbabare zari imbanza mu myambi, hari abariri inkuna ya magana, hari abana b'ibisage n'abandi b'ibisazi, hari intore z'intongi, hari inturo z'intumwa mbi, hari gakondo ibishye, harimo n'impunzi utakuraho n'inkuru, hari inkumi z'amabinga n'ibihanga zimbikiye utubanga. Aho rero abumva mwumve, nabahisha inkuru imwe, inkuru umutima imwe, naburiye umuti aho natereye umutarati. Hari inkuba munani n'imbariro mbarwa, hari inkandandwi n'inkomera gahishye, hari imicuko n'imico bazaniye imice. Iyo nkuru rero nimwe natoye kuva mu bitandatu, none ndarasa uruti iyo nyagwa y'intuzi ikiraye inkurikirana. Ngiye kumena ibanga ry'uko wa mwari umwe nabonye umwaye mu mwanya wa nyina, yanshoboye yangendereye akananshorera karushorera agashenguruka, ari uko ashaha uyu mushi bishaka bitwara mu ishashi bashaha umwe. Iryo banga murayumva mute? Yanampereye isinde mu isinzi rya basinzi, mu gihurika amahano mu ruhimba nzigo, irisibanga n'ikasha. Data data buja kandi shebuja w'uru rugamba, umugabo warubanje uruguma, ntando ririndorwa ngasabo turaseka tudasetse. Mperuka wowe nyawe muri yanda mukanya ufunze ufunguza, none nakubuze ikirari ngo menye neza niba nkurarira ikiriyo. Tukera tukanirabura, inganzo yabaye imfubyi, yabuze se, yabuze base wabo kuva wagendira aririra, iririmba intimba, iribaza uko izano zibikarira abana batagufite nka se. Asigaye njye n'abandi batakigenda igisagara cya Busizi mu ijoro, kubera kwanga, kwanga kwandura no kwanduranya n'izindi ndembe. Naguterekeraga nshuti ya buzima, uwo twabanye duhimba tugatana duhomba, uwo namenye dusiga nyuma nkamubura buri musozi. Hingame n'ibanga, niba uri muzimu biziririze, niba uri umuzimu uzantera untonganye, sinakwinubira uri magara. Umuzimu wawe nawutaka mu kiliziya iwanjye, ukubahwa n'abanjye n'abangenderera. Nkazabwira ubuvivi n'ubuvivura uko ari marira y'ikirura, ikirango cy'Ubusizi nyuma ya ba basaza. Ngiye kumena ibanga, uri ku munsi unseka nkubwiye inkuru y'agahararo, na kagahabara k'akana k'inzobe, agakungu karakomeje karakura kaba umuzi, akana kaba umuzi igizigi kaba umuzi garyinyo, bukenga ha gakondo nkima urukundo. Tugira igihango, kandosa ijoro kajoma, nkarota ijoro njumarirwa, kankunda mu cyapa ngakunda mu cyarabu. Kuko bene icyambu bacyuye iyo nkuru, inkuba zakubita, inkoko zikabira, inka zigatera, banyica. Ariko sharube, nuko byabaye ishyano ngukumbuye ishyaka, isisi yarakumize ngo mbimenye. Hari agakuru keza ka Migina na Karangazi, ngo kabereye mu Mayaga rwagati. Nabonye intumwa, gusa simpagaze kuri iryo banga, ngo ndibandeho ndimene, ikizaba nzanga umuti. Abateteshejwe izina bazampe Gihana, ubwo hari namenya n'ukuri. Ese yaravutse muvunyi, yaravutse akavuru ngo dukize utuvurivundi? Ese arabyiruye keza cyangwa ni ikinyoma? Hingarira iby'uwo, ibyo twaruhanye n'abo twakuranye mbishyira iruhande, nibarize urumara ishavu, niba ishavu rishize azitegura gutumika cyangwa kwitaba, kwitaba ku by'urukuru rumubaza. Ndamubaza nasubize mutyaza amatwi, rero mbabwire n'akari murori mu iriba, akabasizi basasiye ntibagasesengura uko kakabaye. Ndumena ibanga, nakababwiye neruye, ugahiri n'agahinda k'inshuti itaranguranye inshuro, ariko igahemukirwa naho yahoze yirirwa irwana no gusigiriza ubuhake. Ndumena ibanga, nakababwiye icyaha n'icyuho naciye muri umwe mu miryango y'ubu. Ngiye kumena ibanga, marangara yandugu ndamutse nka mbere, ntundebe ngo ndakarenge, hari ndakurangamiye, warambabariye ntibambambye. Ariko rero hirya y'ibyo, wibarutse nabi rwose, uri habi, inabi yaho irarambye, nakubuzeho ubumuntu. Nuko namena ibanga, nakavuza abana bawe basambana busazi, basabana busirimu, batwaje umutwaro wowe, abakecuru utunga bambara impenure, basenze imparirwa, barimba u Rwanda mu nzozi, mu nzira inzabya zikuzura uburozi. Iyo mba ndumena ibanga, nakavuze bivuye kure, ko nararaga ndira ndiririye indaro, iyi ndazi itaraza. Nakavuze ko navunitse, ko navumbuye umuvantara, ngatantanye ikibindi, iki kibinda ngaho nakwira ikamba mbungana. Ngiye kumena ibanga, benge muzagira inenge, nzabasiba mwasamanywe icyaha mukurira mu kindi. Icyo kiba umusaruremo, mwitonde mutazakigwamo. Nkumbura ya nkuru dupanga, dupanga uko iwanyu bazankosha nkabatera ishema, nyuma akankubitisha inkuba. Iyo nza kuba mena ibanga, nakavuza uwo muriro urimbana n'umuriro nahoze nkwakirana,
Emera ibyo ubika ntibiremera, bibaye umaze gusandara, byose byaramaze gusakara, mbaye imena ibanga, nakavuze neruye, urukundo wanyereye, uko izi ntoki zimere, nicyo nari narakugeneye, ngiye kumena ibanga, ese muzi ko mwene gakondo ahembwa havuze yabahanda, kandi umuhemba muzi imbere arwaye n'imvunja, afite n'imvune mu nda no mu mufuka, iyo nza kuba mena ibanga. Nakavuze ko bari abana b'Imana barara b'Imana, Imana turara n'abana benda kuzabana. Iyo nza kubamena ibanga nakavuze kuri zikabwera zibabeshya ko zikijijwe mu majoro zikikijwe, zibajijisha ngo zimwe mitobe tuza ariho zimwa byeri zikanabyina hasi hejuru. Ngiye kumena ibanga, Gicurasi zacura iki, hari nayo tuzayikora nk'iyo kwa Kitatire, mutuzereho mumbwire. Ngiye kumena ibanga, babwire inkuru yanjye n'umunyabugoyi, dore nagiye ndusaba ngaruka nduseba. Bamenera ibanga ry'ibyanjye mu gakenyeri n'agakeca kaho, hingano yayo uzi ko abaziranenge baho baziritse. Habe natsetse tsiri mu kazi, akazuba ni ikiziri kiziriko kiri mu nda no ku munwa, buri umwe ategereje ndamutse agatindi ndagataha. Mbamenera ibanga, abasore b'iyo sango basa nk'imbwa zasaze, bafite agakunga gakundi kabo ka mbere karirima mu mirimbo. Baterekereye miranze ya nyamunsi, bamennye ibanga, ngiye kumena ibanga. Ababenge mubona nk'ingegera, ntacyo bizabamarira, twese tuzapfuku. Ntanga ingero z'ibimero byamereye imizi ya buzima, uya niteranya na nzere, sindi no kwakira ngo turapfe imyanya, sinaje no kumena ibanga. Dore baroze ibigunda, babaye ibiganda, barozwe iby'impanda, byababereye impamvu yo guhora bibaruka impibutsi. Mukobwa w'icyatwa, mbaye mena ibanga, nakakubwiye ko iyo ngangarura ngamiye, iyo manzi ya gasi ariho izagusebya ugasekwa. Muzaseka musohoke, nibigera ngo museruke, azamera nk'isi ibonye se, azagusiga ku gasi wasamye. Ngiye kumena ibanga. Numushana na record.